No, kuvuga ngo. Umwuga numwe turabavumva. Ahamagara ikigo cyitwa BeeGulf Ltd kikaba ari ikigo cyorora inzuki. So dukorera mu Rwanda cyane cyane twibanda mu bice by'icyaro by'umujyi wa Kigali. So mu by'ukuri with busy we are happy avec les abeilles nous sommes très contents. Igifaransa muravuga namwe. Ingo kabisa, ça va en français. On se retrouve par rapport à l'anglais. Okay. Ngo ni nzakubahugura cyo gukoresha igifaransa rwose. Igifaransa, ikinyarwanda byacamo. Okay, nta kibazo kuko aho dukorera ni muri territoire ya Masisi. Igizwe a 80% n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda nubwo kidahuje n'icyo mu Rwanda ikinyarwanda cy'abakongomani. At least ndabumva rwose. Yes. Ndabona ndeze ni wowe. Ara? Kwize. Oui. Ndabumva. Tumaini ari kukuvugisha. Ndiho kumubona inyuma. Ora cyane Tumaini. Turaho turakomeye turuvugambana tutaziranye kabisa. Ariko niko bitangira. So reka dutangire nyine dupanga tuzahura imbona nkubone. Okay, nibyo bya ngoma nibyo dune cyane. So murabona iyi interuro kuri presentation yacu kuri ekara ivuga ngo autre que autre que la piculture que l'autre pas. Pasta qui vous rapporte de l'argent au lieu de saigner votre portefeuille à sec. Le Kuvugango, il n'y a pas de monde qui vous a dit que vous avez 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 dit que vous performance iri hejuru ahubwo se bo twebwe ni audio gusa turi kumva bora ntabwo turi ibindi ntabwo turi kubi accedaho sinzi aho naba nta activier kugira ngo bikunde baneza kuko njyewe Boîte de dialogue mfite. Ndi kubona akarango ka micro. Bakurikiraho mode pilotage sécurisé. Na kite yanditswe mu mutuku. Munsi rero ni votre micro est réactivé. Kishari mu ruziga rw'ubururu. Banditse ngo fini de parler hepfo ngiye ndi kugamba ndi kubona amazina je wagamba nawe amazina yawe akaza reka nongere nkoreshe yaturebe ariko nimwe mwagize ubwo nirindi shuri rero okay gerageze urebe ko hari ahantu wakoroka ukavanamo ukareba kuri ekara rwose kuko uri umuntu utarimo kureba kuri ekara ntabwo byaba ari byiza umva ukuntu bimeze uzi ukuntu ugiye kubigenza ndeze
Qu'est-ce que je fais? Ok, uzi ikintu ugiye gukora? Yego. Kita yikite wongere uta ujemo. Aha. Sa otre kela pikirte. Eh, ngibyo nabibonye, nabibonye. Ni kona uruyuki na otre que l'apiculture, quel autre passe-temps qui vous rapporte de l'argent au lieu de saigner votre portefeuille à sec? Okay. So, no message. Tugomba gukora ibi bintu nk'umwuga kandi ushaka gutuma tubeshaho imiryango yacu tugafasha na sosiyete kubaho uko tugomba gukora mu buryo buri profit ufite buri profitable cyane buri rentable yego so mwanyibutsa cooperative yanyu yarya yitwa ngo iki association de jeunes apiculteurs association de jeunes apiculteurs E mon chama kani AGA. Eh, Association des jeunes apiculteurs. Ego. OK, ndumva ari ibintu byiza cyane kubera yuko urubyiruko narwo muri iki gihe rugomba kugira uruhare n'iterambere ryarwo. Yego. Kandi ibi bintu ubundi kera byafatwaga nk'iby'abasaza. Yewe no kwilimita muri bya bindi bya kera bya traditionnel ha nouveauté ariko ndakeka ko avec kuza kwa AGA ariyo association des jeunes apiculteurs ibintu biri kugenda birahinduka kabisa ahenshi bagorwaga biri kugenda biratatuka abamambure bamaze ku benshi nkuko ejo nakubwiye Turukurenga muri 400 n'abandi. Turukurenga muri 400 n'abandi. Ubwo rero urumva ko mugomba gukora mu buryo buri moderne kuko urubyiruko narwo ntago rushaka kuba nkuko rwaba nkuko abasaza babagaho. Abasaza bakoraga. Okay, kiri cyo gitume tumukeneye sasa. Ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo rero hano iyi slide ya kabiri iriho ibijyanye n'ibyo dukora. Cyane cyane ubundi dufasha abantu kumoderniza ubworozi bwabo bw'inzuki yego tugatanga amahugurwa yego ubundi dutanga serivisi enye ubona hano hano mu ruhande rw'iburyo 1 2 3 4 nazibonye gukora imizinga ya kijyambere ugufasha nazo ndi kuzibona nko ku buryo bwa yego kwagika cyangwa se gukora amafamu cyangwa se site z'inzuki kugura no kugurisha ibi produce va ku nzuki no guhugura abavumvu cyangwa aborozi b'inzuki yego ubwo tubikora nk'urubyiruko nyine gufasha abantu kubikora nk'ubuki babivanga n'ubukerarugendo iyo context tubikoramo ndifuza cyangwa se ndashaka yuko dushobora gufatanya namwe mukabikora muri context imwe tugasangira uburyo bw'imikoranire n'imikorere kugira ngo irusheho kuryoha abantu basurane basure site zanyu bagamije kwiga uko inzuki zororwa bagamije kwiga uko produce ku nzuki zigurwa bagamije kwiga nanone bagamije kwiga gukunda kubungabunga ibidukikije kugira ngo ubuzima bw'inzuki bukomeze buriho tubone umusaruro
w'ibikomoka ku nzuki ni icyo ngicyo yego so ubundi ibintu twibandaho ni ibintu bijyanye no no kwesitara amasite moderne y'inzuki ni ukuvuga ngo aha hose harimo inzuki rero yego feringinure ntaho byoroshye kabisa mugeze kure ubwo nibwo buryo ntekereza ko turamutse dukoranye mwakora mukava kuri buriya buryo bw'imitiba nayo turayifite nayo turayifite iriya mitiba ntabwo mbabwiye ngo muyite ibi mubona bishoboka gusa ari ukufite iriya mitiba yego ni ukuvuga ngo mbere y'uko winjira muri ibi urabanza ugakoresha imitiba nk'iyo mufite ya gakondo gukora gutya rero bitanga umusaruro kuko uyu iyi sanduku zigomba kuba ari ebyiri sinzi niba hari izo ubona ebyiri y'ubururu n'iy'umuhondo ndi kubona y'ubururu n'umweru ndabibona izo ziri inyuma yawe inyuma yawe yego ni ukuvuga ngo igice cyo hasi kibari icy'umwamikazi n'ibyana n'inzuki kubamo igice cyo hejuru kikaba ari sitoke y'ubuki umwamikazi ntago ashobora kuza kuri mu gice cyo hejuru bitewe n'aka kantu ubona k'umweru kari mu ntoki hano uyu muntu ako kufashe yego ni ukuvuga ngo kariya ni bariyeri y'umwami ituma umwami atazamuka ngo ajye muri soko y'ubuki nateremo ibyana ibyo bigatuma inzuki ziroha hejuru inzuki na bya inzuki z'ingore nizo zijya hejuru mpambi n'umwami kuko ari nini ntizica muri aka kayunguruzo tukita yego ndi tukita queen excluder nakimirizi gatuma umwami atajya hejuru bigatuma rero hasi haba inzuki n'ibyana hejuru hakaba sitoke y'ubuki ku buryo igice cyo hejuru kivamo ibiro byibuze hagati ya 15 na 21 rimwe uhakuye kandi mu mwaka muri sezo yacu ushobora guhakura 3 cyangwa 4 mu gihe cy'izuba urumva imagine uhakuye 3 ugakuramo ibiro 60 by'ubuki mu isanduku urumva ukuba n'amafaranga ibiro 60 fwaota y'imizinga ufite yego ni umusaruro ni uko nguko rero bigenda ubwo imizinga yanyu muyibungabunge cyane mugira na myinshi cyane kugira ngo ni mwinjira muri uburyo bw'amasanduku njye icyo nzabafasha nshobora kubafasha kumenya uburyo mwana yikorera ubwanyu igakorerwa aho ngaho cyangwa se wenda iyo gutangira nkayibaha kugira ngo muyikore kuyigana mukore kopi yayo noneho ikindi nkabaha amahugurwa kuko ibi byo bisaba ubumenyi kuruta biriya byo mukora ishuri niryo rikenewe ikintu rero tuzaheraho nimukora komande y'imizinga ubwo muri koperative nini mutangiranye nk'ijana umuntu yagerageza kubaha amahugurwa kandi akabashakira n'umuntu umwe ushobora kubafasha tureta avekivu akazahava ari uko gahunda namwe murimo kubyikorera ukiri aho ngaho hari ikibazo gihari abavumvu nababwiye ko nyine uko wari wambwiye ko umuzinga uno wa kijyambere rwavamo ibiro 50 n'ibindi ku mwaka
mbasansibiriza ko ari ngombwa ko buri muvumu wenda yabaguze gumwe barambira ngo nzakubaze ngo igiciro cyago cyaba kiri igihagaze ute. Okay, dufite version eshatu. Mhm. Amoko atatu ubwo ndaza kwakorera ibiciro ndaza kwasharinga ibiciro tugendeye ku bwoko. Ehe. No, neho ikindi ntimukakomeze kuribwa n'inzuki mwabagabo umwe zijye zibarya nkeya kugira ngo mugire urwo rukingo kuko ni byiza nabigo kuribwa n'inzuki kuko wariwe n'inzuki ntabwo ubu virus ubwari bwo bwose bumufata uko bubonye buya ntimubize ko abantu barwaye ya corona barwaye ibicurane gripe bakoresha ubuki Nibyo tumaye nari kumbwira ngo rwigeze kumuruma ava imyuna ngo yaragwaye gripe bihita bishira. Ifumba ukoresha imeze gute? Ifumba. Bo hano mbo ndiko nibyo mukoresha twe dukoresha ibi wazinzi bishagari ibyo dukunze gukoresha. Nziko tujyaho nijoro twe nta tujyaho kumaho. Twebwe na saa munani z'amanywa izuba ririmo kwaka urabona aho ni ku manywa ndi kubibona kabisa ni ukuvuga ngo ifite ako kantu ubona gafite umwotsi ni ifumba ushyiramo ibikarito cyangwa se ibisheshe amase cyangwa se n'ibyatsi ubundi ukarekura umwotsi ugakora mu nzuki saa munani z'amanywa cyangwa na saa sita. Okay. Akareho kugakoresha uhakura ni umunyenga rwose ubufite amahoro. Sekirite yose uyifite. Uyifite reba nk'ubu ngubu urabona ko ndi kumwe nazo nta kibazo mfite cy'uko ziri bunge. Ndi kukubona kabisa. Ubwo rero ibi ngibi uramutse ubifite ujya mu nzuki ugakora cyane ugakora byinshi mu gihe gitoya bigatuma akazi kakagenda neza n'umusaruro ukiyongera. Kwizera. Yes. Ubu bubuwate ndi kubona bumwe bwa jone ubundi bushatse kuba iki araka imaje uri kujuro urafisha nkabona ni nk'ibintu bimeze nka za fromage. Ndaje tuhagere. So ikindi nababwira nuko inzuki zigira amabara zikunda. Na muzinga w'umutuku. Yego. Amabara ni umweru, umuhondo, icyatsi. Umuhondo. Icyatsi n'igitaka nta kibazo kaki, nta kibazo. Ayo mabara yo zirishima zigakora zigatanga umusaruro. Katugaruke kuri foromaje zacu. Mbega bavumbu, ibi ni ibishashara. Tubyita inka cyangwa ego. Wambwira nubwo ndi umuvumbu ngo ni ibishashara nkakwemerera se. Ubu rero ikintu cyemera na rimwe. Uyu munsi rero ndabaha amakuru makeya mugiye gutangira kubinkorera mujye mubinyoherereza. Ni ukuvuga ngo cya gihe uvuye guhakura. Ni uva guhakura uyunguruza iki ubuki? Dukoresha supanete inzitiramubu. Umva abantu babumvishije ntabwo bakongera kugura ubuki bwanyu. None twakoresha iki kuri kumva se ko turi inyuma ko ari amahirwe kumva twarabashije kumenyana. Okay, hari ibikoresho bigiye bitandukanye kandi mu by'ukuri ntibihenze cyane ukurikije umusaruro ubuki butanga inzuki zitanga
nukubaya ngo gushora gushora menshi mu nzuki birajyana no kuyunga kuretse ko na risque zirimo murabizi ko habamo n'ibihombo mba kazi kose kagira risque kakagira na avantage eh so inzuki yego mu bijya kijyambere habamo inzuki bihombo kunze kubamo nuko zikunze kuva muri ayo masanduku ariko zavamo ugashaka uburyo zisubizamo cyangwa zisimbuza bika mpaka zigumyemo nicyo gihombo gikunze kubamo iso icyo gihombo giterwa n'ibintu bitatu icya mbere ubumenyi bukeya icya kabiri urukwanga ufite ubumenyi buhagije ugerageza gushaka igisubizo icya kabiri klima iyo klima atari nziza ku nzuki zirigendera icya gatatu ni environoma y'abantu batera produits chimiques mu mirima y'inzuki zikagabanyuka zirakonja zikagenda tanga zigashira none ko twumva iwanyu ngo mukunze gukoresha produits chimiques mu bigenzo te buriya kuri icyo kibazo ko ndi kumva cyo kibakomereye nicyo ni ingora bahezi dufite aho ho tufite akazi gakomeye muri basi ntabwo twe byo byagira ibyo byo gukoresha ama produits chimiques ahubwo mu bintu mugomba kwitoza sibyo nuguto nk'urubyiruko mugomba kugira muvoma byibuze ishyigikira ikora ubushakashatsi ku bintu bijyanye no guhinga mu buryo buri organique bw'umwimerere mukabishyirira abaturage kugira ngo bataroga inzuki zanyu mukabafasha gushaka ibisubizo bituma babona ama pesticide ariko atica inzuki rwose muzashake solution iyo guhinga mu buryo bw'umwimerere nayo muyishyire mu byo mukora nimushaka muzambwire mbahe document mugomba kugendera kugira ngo mukora umushinga neza ngo dokima daire nabundi tutatwabonana kuyohereza tukayimprima bya bidusabira tuba turi gusoma kugira ngo tuzabumye wenda kujya twiduharibisha byinshi turinde ko twazabonana ndaza kure uburyo nyishyira mu gifaransa nyiboherereza iri mu gifaransa no mu kinyarwanda nta kibazo iri mu cyongereza wera rero ni mwebwe ba mbere nsobanure business mu kinyarwanda bijya bingora basi ni ukwihangana so nuko rero reka twigi iyizire kubishashara aho ngaho niho turi niho ndi kubona twahagarariye za supanete zanyu rero umaze kuyungura urubuki ibishashara ubirekeramo urumva nawe ugashyiramo n'ibindi byinshi none ugafata isafuriya nini ugasukamo amazi warangiza ugashyiramo bya bishashara wazingiye muri supaneti cyangwa mu kintu kimeze nk'akayunguruzo ugateka ugacanira imyanda yose bya bindi by'umukara byose by'ibishashara by'imyanda nyine bitari ibishashara bisigara muri supaneti urumva ibishashara kubera yuko ibishashara byo kubera yuko byamaze ku bihita biyenga yohe n'ubushyuhe bihinduka amazi urumva noneho bigasigara mu mazi imyanda isigara muri supaneti bigasigara mu mazi iyo ubonye ubicanira bizinze muri supaneti ego alo ego ndakumva ndi kukubaza uvuze ko ari gushaka isafuriya nini ukayishyiramo amazi noneho bya bishashara ni ukubishyira muri ga mazi bizinze muri supaneti yego okay ugacanira ariko ntushyiremo umuriro mwinshi urenze degre selisiyus 60 inzu yose ntukarenze degre selisiyus 60 utabyangiriza
noneho iyo umaze kubicanira gutyo uteramo cya ispanete kirimo imyanda ukayimena ibishashara byo bisigara mu mazi okay uko amazi ahora bigenda bifatana bigahinduka ikibumbe nk'iki ngiki nonje kubyumva koko ariko noneho urebe ibumoso urabona ibi bigiye gusa n'umuhondo cyane iburyo hari ibindi bibona bisagiye gusa n'umukara mu bumoso hari icy'umuhondo n'iki bigiye kuba umweru n'ibindi bigiye kugira ibindi ba ibi byo giye kumweru byo ni ukuvuga ngo bimaze iminsi bibitse bimaze iminsi bibitse ako kantu kaza kumweru nta kibazo ibyo bindi byo ibi ngibi ni ukuvuga ngo ntabwo byayungura inyana ntabwo yashize ni ukuvuga ngo rero ibi bisa n'umukara bigifite imyanda ubundi abakiriya bashaka nk'iki kiri hejuru y'ibi by'umweru iki ngiki ubona kino kiriho gisa neza gisa neza yego ni ukuvuga ngo urongera ukabishyira mu kayunguruzo kwa kundi ukongera ugacanira imyanda yose yabisigayemo igasigara muri icyo kintu cy'igitambaro cyangwa supanete cyangwa se igasigaramo nyine none gifata ino forume gute ari uko bimaze guhora paro kontena ni ukuvuga ngo ikintu ushyizemo ni ariko ikintu gikozwe niyo forume gifata ikintu gikozwe nk'idongo nicyo gikunze koroshya ubuzima washyiramo wa plastike muri twa tudobo mbega ushyiraho ushaka ikintu ushyizemo bifata iyo forume yacyo nari za kane dukoresha cyo kiba cyashyushya cyabaye amazi noneho cyakonje kigafata ubishyiramo none uri guhorezamo yego nuko nk'uko rero ubitunganya ubwo guhera ejo mu bitunganye nkenera buri byibuze ibyo nkenera ibiro nka 200 buri kwezi nibyo bike nkenera ni ukuvuga ko noneho ujya ari kujya tukuzanira ibi byo ndi kubona n'imbere ibyo ndabishaka cyane byihuse kuruta n'ubu ibi byo nindi kumva amashuri niba nyafashe byo ni bwangu wajya urabibona aha ahubwo tanga kominike mu magurupe yanyu basobanura ukuntu babikora ubundi umpamagare tu bimaze kuboneka ni sawa aretse ko ndi mu nama kandi network isiva ari ngiyo iyoboye ndahita nkuvugisha ari interineti yari ivuyeho twabibonye ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu munsi navuga ko ibyo murabyize uko batunganya ibishashara urumva ubwo uko batunganya ibishashara ni uko nta rindi banga ririmo ahasigaye ni uguhurira ku isoko mubinzaniye nanjye mbahayanye none sasa ibiciro by'ibi bishashara abantu babimenye ute ibiciro by'ibishashara ndaza ibyo wenda ni disikisiyo dushobora kuza kuganira ari interine muri chati gusa icyari kigendera uyu munsi ni ukubabere kuko byibuze ibishashara bikorwa na ndetse n'uburyo wakoreza iki mu buryo bwa kijyambere ariko aho ndacyafite ikibazo ikibazo gihari ni kino uzi ko buriya bworozi bwa gakondo twe ibishashara byose tubikuramo
ngo hakari byo dukuyemo usanga kitari mu buki kimaze kuva nyine mu inzuki zivuye mu byana ibyanazo byarakuze bikavamo bikacigome akaba ari akarimo n'ibindi dusanze bikiri mu byana aho twabikorute so ibirimo ibyana byo ntago wabikoresha ufata bira byavuye mu inzuki cyangwa byavuye mu buki ehe birabibere byavuye mu buki ni byavuye mu inzuki ako nakandi okay ni byavuye mu inzuki urabona ko habagamo harimo bijya by'umweru hakaba ni bambe ibyo byo nta kibazo nta kibazo okay urakoze ari kindi kibazo aho ndikata aho ndawumvise ikibazo kindi na uravuze ko tugomba kuganira ibijyanye nuko byajya byambuka imipaka kubera turi mu bihugu bitandukanye aho niho tugiye kugera sasa ubwo ni ukuvuga ngo ku ruhande rwacu birajya muri mu buryo bwa procedures zikurikizwa n'amategeko kugira ngo abantu bakorane baba mu bihugu bitandukanye ubwo ruhande rwanjye nzareba uko bizagenda inaha mu Rwanda namwe ku rwanyu uburyo bwo amabwiriza cyangwa n'amategeko yo kwemporuta no kwexporuta ubwo nibyo tuzakurikiza noneho rero ikintu numva twakurikizaho mu gikari cyangwa se inbox dushobora kuza gupanga kumenya umubare w'imizinga mushobora gutangira na kijyambere umubare w'imyenda nk'iyi ngiyi umubare w'imyenda n'ibikoresho bindi bishobora kubafasha mu kwirinda kuribwa n'inzuki sibyo ngo noneho ikindi mbo ukiraho ngaho burana ndinda inuko ntatamenye nyine ngibeye ndaje umuzinga wa kijyambere nute kwari ndajya gusansibilita buri muvumbu wanjye kugira ngo akore ibishashara tukabikohereza tukarakoba tuzanira mu izo buri muvumbu yawe ubonye ndi ngo mutiba sasa bijyanye n'ibe yigite yabonye nabyo byakora nta kibazo gihari kubera twamaze kunoga umutiba wa kijyambere nibyo byadusaidiye gukenera sasa n'imyenda zo gukoresha kandi kubona imyenda za kijyambere nini ari kuzikoresha bambe imyenda ari kuzikoresha hari imitiba za kijyambere oyaho sirakora sinabwiye ko yose nyifite imitiba yose zose urazifite imyenda ya kijyambere ibikoresho ibi bikoresho ubona bya kijyambere bifasha mu bworozi bwa kijyambere no mu bwa gakondo sasa abavumvu bishimiye kumva babona gura mutiba rwa kijyambere ariko sasa bambaza ibeyi nabuze icyo nabasubiza reka nkubwire nawe ku kintu kijyanye n'itandukanyizo hagati y'umutiba wa kijyambere n'uwa gakondo umutiba wa kijyambere kubera yuko dushyiramo ibishashara biriya bishashara ziboheraho tubicisha mu mashini duhakura imashini igahuhamo umushongi akaba ari usigara usohoka mu bishashara kiriya gishashara tukagisubiza uko cyakabaye mu muzinga zigahita zongera kuvomeramo ubuki burya inzuki nta ziba zifite akazi ko kongera kubaka igishashara yego urabyumva nawe ariko mu ya gakondo iyo ubikatishije umuhoro cyangwa icyuma biba bipfuye ntabwo ubisubizamo biba bipfuye icyakora wenda icyo ubikorera ni ukubingurisha nyine niyo mpamvu ibi bishashara nakweretse naberetse biva mu mitiba ya gakondo gusa ni ukuri so bitwara rero inzuki buriya inzuki zijya gukora ikiro kimwe cy'ibishashara ziri ibiro icumi by'ubuki abarimo igihombo
So rero gukora mu buryo bwa kijyambere no kuzifasha ku kutongera gusubira mu kuboha byongera umusaruro. So ubwo ikibazo mu mufite ni ikijyanye n'ibiciro by'umuzinga. Nibyo bari bambaje bya mbere kubera nababwiye bumvije umusaruro gubonekamo. Bumva ko ikintu cyakwihutirwa ari kubagura izo miti bazakijyambere kugira ngo bajye abone umusaruro. Ntitujye dukora akazi kadafite umusaruro. Okay, ku kijyanye rero n'iyo miti yakijyambere nabwiye ko dufite amoko atatu, ndaza kubaha igiciro nkurikije ubwoko. Noneho ahubwo icyo bizaba bisaba, nababwiye uburyo bubiri. Nabwiye ko dushobora kukuzana iya mbere yo gukoreraho, ariko umuntu akaba yanabafasha kuyikorera aho ngaha apana yavuye mu gihugu, dore ko umuntu aturusha n'imbaho n'ibiti. Imbaho, ibiti birahari by'amashamba, ino biraharira muri Masisi. Yego. Nuko nkuko rero numva twabikora. Ubwo igiciro cyo ndaza kubaha kotasiyo, ariko uribuka ko hari ukurenga imipaka, bashobora kuzadusaba imisoro, bakadusaba akongera na transporo. Nitubona byafata amakuta menshi. Mbo wafata igihe cyo kuvuga ngo tukabazisha imbaho zikaboneka, ukatwoherereza umutekinisiye, turabana akabikorera n'iwacu bikagurirwa arimo. Yego. Nabyo ntacyo bitwaye rwose. So nuko rero ndabona kuri kino twe tujye kwihutira gukora biriya bishashara kubera byo ubwenge tumaze kubureba. Nitumara kubikubwira uwo tuza gusaba kugira ngo utwoherereze uwo kuza gukorera ziriya miti bazakijyambere kugira bitazajya biturusha kunani kubyambutsa ku mipaka. Yego. Ahubwo ikibazo nabaza, ibiti byakenerwa kuva mu izo mbaho ni nk'ibihe? Dukunze gukoresha greveria na cypre. Aha, na cypre. Igiti icyo ari cyo cyose cyavamo umuzinga nta kibazo. Iyo ari igiti kitanuka ahubwo gihumura byiza. Okay, ndabyumvise. Hari ibiti mu mashamba usanga biri guhumura nko mu masaha saa 12 z'umugoroba. Ego. So ngayo uko rero ubwo twihutishe gahunda zacu, murumva twatangira business mu gihe kingana gute? Bo buriya nje icyo nakwemeza ngiye gukora era pratique umbwiye. Ndebe ko mu ntangiriro y'ukwa mbere y'ukwa kabiri twakwakura ko tumaze kubona intuza ibishashara ukeneye. Nta kibazo kuri njye nikera kuko n'ubu ibyo nkeneye nabibuze. Nuko kutabimenya nibyo byatumye tutabikora. Iyo tuba tubizi ntabwo uburi kuba uba wabibuze. Yego. Asa ahantu hamaze kukwize. We. Ahantu hamaze kugera abavumbu 437. Urikumva ko bafata 200 bo bonyine. Wabona marchandise mu buryo buhagije. Wahita ubona marchandise kabisa bikihuta. Yego. So ndumva rero ari ibyo ngibyo twavugaho, wenda ibindi turabisubira kuri WhatsApp, turi en contact. Nibyo nashaka kubabwira, keretse niba hari icyo namwe mushaka kumbwira. Icyo dushaka ni uko uyu mwuga twawuha agaciro natwe no muri Congo, nk'uko tumenyeye mbwiye ngo mwebwe mufite n'abapartenere, ukaba wanadukonekta n'abapartenere mbese. Ya buriya Renew FRFO nicyo nemera. Nta kabuza tugiranye patenariya. Abantu babona ko turi abantu bari serious, bakaba babana interese yo kuvuga ngo reka tujye mu Rwanda, turi uko bimeze, tujye muri Congo, tunagire muri West Africa yose. Ngayo tumaye nari tayari kabisa. So ngayo nkuko rero ubwo
iyi video ndaza kuyibaha wenda mu isangiza abafatanyabikorwa banyu. Très bien. Kitu ya muzuri sana. Numva ari ibyo ngibyo. Kwizera urakoze rero. Sawa namwe murakoze. Tumaini ngo gusezera. Icyo ngiye kukubwira cyo wenda twasorezaho. Yego. Utangire ukore iyo cooperation kuva ku mipaka ku ruhari rw'igihugu cy'u Rwanda. Atko turatangira ku yatubadere ndi ani komanda bawo arabo tubiganiyeho twumve icyo igisabwa kuri twewe nawo utangira ubikore iwanyu. Yego. None ho yego. No hire iyi video rero murayibona kuri YouTube ndabaha link yayo. Okay, urabugire neza ariko ubuke kutwereza cyagitabo bavuze ngo urashira mu gifaransa. Tuye dusoma bimwe na bimwe ndabije dusayide mu gihe tutari twabona amahugurwa yimbitse. Cyane ndakibaha. Mukamuka extreme. Baba mu gihe byiza. Kwize. Oui. Mufuje ko ngusaba service. Yego ndakumva. Ugerageze ufate mu ncama ke le grande ligne procedure yo gukora ibishashara kugira ngo tumenye azabyumvishe bari abavumbu nako yaba yibaduze kwaganiraga bizamufashe ngo abitunganye muri gahunda nyinshi muri baye nyinshi turashobora ku WhatsApp. Sawa. Kigali nzenguruka.